ubwo nitambukiraga nibwo nabonye akantu keza cyane ntekereza ko naza kukabasangiza. Muri hehe murahari ubundi? Ubwoko bw'urukundo cyangwa se bw'inkundo eshanu, ubwinshi muri bwo butagomba kuzakuyobya na rimwe, kuko uzabaho utarira muri ubu buzima urizwa n'urukundo nukurikira iki kiganiro neza ukakigeza ku musozo. Ntimurambirwe, urakaza neza mu masomo yagufasha mu buzima. Ni agace ka gatanu dukoze nyuma y'uko twujuje abantu 12,000 by'abadukurikirana hano ku rubuga rwacu rwa YouTube. Niba uzi ko ufite umuntu ukunda cyangwa se uzagira ubuha amarangamutima yawe, ndagira ngo ukurikire wenda wamenya aho uhagaze. Niba uri umugabo cyangwa se umugore nawe nuko, reka tugende rero. Ubwoko bwa mbere ngo ni urukundo gusa naho wikunda wowe ubwawe uri mu rukundo rwawe wenyine. Bishoboka bite ngo ubusa n'uwitereta ibyumviro ndetse n'ibitambo byose byo mu rukundo niwo birangiriraho, ni wowe uba ushyiramo imbaraga? Wumve neza, abantu mukundana ko mwagowe ngo umuntu byitwa ko mukundana ngo uzasanga igihe wamubabaje ari wowe umusaba imbabazi, igihe yakubabaje kandi akaba ari wowe nanone umusaba imbabazi, igihe yaguhemukiye ni wowe umusaba imbabazi, ngo n'ubundi ni wowe umusaba imbabazi. Icyo gihe unyumvirera ngo uzasanga aguhamagara ari uko wabisabye, usanga winginga ngo musohokane, usanga ubingingira cyane ko bakuvugisha cyangwa se bakwitaho. N'abo bantu bameze gutyo muba mukundana, ni ubu bwoko dutangiriyeho. Nuba ugaragara ni ubwoko bw'inkundo cyangwa se bw'urukundo buba bumeze nk'igisasu kigengwa n'igihe, kuko biba bisaba igihe gusa, ko ngo rurangirira mu marira menshi utapima, ndetse ukubabazwa umutima kuvamo cyangwa se ukubabazwa k'umutima kuvamo ahangaha ni kugereranwa. Ubwoko bwa kabiri ni ubwiswe situationship, ngo ni ubwoko bwo mu rukundo ubwo ushatse wabwita nk'igihano cya gereza ndetse gisaba umukozi ukora cyane. Igihe uri muri ubu bwoko bw'urukundo cyangwa se bw'imibanire, ngo uhora wibaza ngo mbese nteretana n'igitunguru, ko mbona mpora ndi kurira, ko mbona mporana amarira. Icyo kibazo nicyo gihora kikuza mu mutwe. Ngo nibyo buri bwoko bw'imibanire uzasanga bugira ibihe byiza n'ibibi, ibibabaje n'iby'ibyishimo. Gusa ngo ubu bwoko bwa kabiri bw'urukundo bwo nakumiro. Muri ubu bwoko bwa kabiri abantu bazi ibyawe bazakugirira impuhwe, uzasanga bakugira impuhwe cyane ku buryo bazajya banakubaza ngo mbese wibutse gusenga, wibutse gusengera urukundo rwawe. Ngo ubu bwoko cyangwa se ubu bwoko bw'imibanire ubundi iyo udacunze neza buvamo urushako cyangwa se urugo rwuzuye urugomo. Narababwiye ngo nta kiganiro, nta kintu cy'ubugoryi uzumvira kuri Telemontagne Rwanda. Niko ubwoko bwa gatatu, ugerageza uvanemo amafaranga muri ubu bwoko bwo ndetse no guhuza ibitsina, maze umbwire ngo ubundi se uzasanga hari ikintu gitumye rusigara buriho cyangwa se rusigara ruriho mu rukundo. Yego dukomeze, hano ni kuri Telemontagne Rwanda tukugezaho ibiganiro, inkuru zigezweho kandi n'amasomo y'ubuzima. Twizera ko biri mu kina buri munsi kugira ngo tubeho tubayeho neza kandi tujyana n'ibihe. Njye byinshi kubera mu isi rero ukurikira Telemontagne Rwanda, iyo umanutse munsi y'video ukareba ahantu handitse ijambo subscribe, ni buto riri ahagana iburyo. Aho ngaho iyo wakanze utangira kubona ibiganiro byacu byose mu buryo bukoroheye cyane ahagana iburyo. Dukomeze, n'ubwoko bwa gatatu tugezeho, uzasanga ngo umwana w'umukobwa uba muri rukundo abatanga umubiri wiwe, naho wa musore mwiza wacu bakundana amugurira byinshi mu bihenze byiza ndetse n'ibiryo bihenze binaryoshye, ariko nako tukongereho. N'ubwoko bw'urukundo buzarangwa cyane ndetse bugashyigikirwa na Minisiteri ishinzwe udukingirizo, imiti yica intanga ndetse no gukuramo inda n'ubufasha bw'indembe. Ngo ni ubu ni ubwoko bw'urukundo busuzuguza kandi bukarakaza Imana. Imana izabahana. Ubwoko bwa kane, reka tubuvugeho, ni urukundo ngo rucanganye. Muri ubu bwoko abarurimo bahora bibaza ibibazo bikurikira bati mbese turi bande, turi mu biki, turagana hehe ubundi n'ibi byose? Reka ngufashe kugusubiza. Mwembi muri nk'ikaramu iri mu biganza by'umushushanyi, muri gupima umuceri ku biro cyangwa se mugiye muri Amerika. Ibisubizo bidafite icyo bisobanura, gusa hari ikintu utoyemo so wowe. Abantu bakuru iyo bari mu rukundo cyangwa se imibanire utamenya icyo ari cyo cyangwa se ngo baragana hehe, ubundi tubita abantu bakuze ngo ariko bacanganyikiwe. Reka tuvuge ku bwoko bwa nyuma, nanifuriza benshi muri mwebwe kubamo, muzabe muri ubu bwoko mw'abantu. Ngo ni amahitamo ahamye, niyo mpamvu turwita ngo urwanyarwo. Icyerekezo muba mugifite mu mitwe no mu mitima yanyu, akenshi biba ari ukubana, kiba ari ukubana.
ikibatera imbaraga kiba ari urukundo, kwitanaho ndetse n'imibanire ihamye yihariye. Muri uru rukundo ntawe uvunika kurusha undi, uzasanga ari magirirane kandi buri wese ashyiramo cyangwa se ashyiraho uruhare rwe. Ni urukundo, ni ubwoko bw'urukundo aho ruba rutagizwe n'abantu babiri gusa ahubwo batatu. Abakundana abo ni babiri kandi ngo ntiwibagirwe Imana. Muri uru rukundo kuganira bituma abantu bombi bumvana kandi bagasobanukirwana, kandi ibyo ngibyo bikaba buri munsi. Ni urukundo ngo rukurura ishyari mu bandi, uko hamwe cyangwa se bamwe wumva bahora bakubwira ngo uwangira wowe, ariko disi ni umunyamahirwe nakifuje kuba ndiwe. Ngo ni urukundo rukunda rukarangira, akenshi rukunda kurangira ruvuyemo urugo rwiza. Ushobora kuba uri mu mubano cyangwa se mu rukundo rubi rw'umwanda ngo witege kuzisanga ahantu hazima. Iryo ni isomo ufite kongera gutekereza uyu munsi, kandi mugatekereza neza. Ubundi reka mbabaze, uri mu rukundo cyangwa se hoya? Niba ari hoya se kubera iki? Ugendeye kuri iki kiganiro, wowe wisanze urukundo rwawe ari ubwoko bwa kangahe? Tubwiye muri komenti wikomereze. Iki kiganiro biragifasha kugera ku bantu benshi, gutera komenti byonyine. Sangiza iyi video inshuti zawe kugira ngo dufashanye muri ubu buzima, tujye dufashanya mw'abantu mwe. Gisangiza abandi, hari abo yagirira umumaro, ndabizi neza. Nuko dusoje episode ya 5 mu masomo yagufasha mu buzima ikuriye muri 6. Ntibagirwe kureba munsi y'iyi video ureba ahantu handitse ijambo subscribe, aho ngaho ntukanda, bikajya bigufasha kubona ibiganiro byacu byose mu buryo bukoroheye cyane mu gihe kizaza. Kanda like ndetse utere na comment kugira iyi video ibasha kugera ku bantu benshi. Amazina ni Samuel Michino, wumvaga kuri mikoro. Imana ibafashe muri ubu buzima, dusubire mu bindi biganiro naho gutaha.